Ntabwo nzongera. Ntiwatorotse? Ntabwo nzongera. Nyirakunywa ibiyobyabwenge, uyobya abantu. Ntabwo nzongera. Ntiwatorotse? Ntabwo nzongera. Raporo yawe ntituyifite. Arega jewe abana nabasabye imbabazi. Mwabana mwe, mwambabariye koko nazongera? Kandi reba barambabariye, abababariye bagire gutya mite nigendere. Reba bababariye, do bababariye. Manura akaboko, muyobozi. Rero mwa bantu mu mwese, reka mbabwize ukuri, sibyo? Nimubona uko ndeshya, ni uku nguku ndeshya. Oya, ariko mama mute. Bambabariye ariko Oya, oya. Mukama. Oya, kwihanira ntabwo Ubwe byemewe. ube wari mwiza ujya gufungwa, wari mubi narisubiyeho, washyize inkoni hasi. Nibyo nababwira, kuko mubona ndeshya ni metero 1 na 50. Ariko muyobozi wa REB, reka mubwize ukuri, buriya njyewe iyo narakaye nsumba ikirunga cya Nyiragongo, umujinya wanjye uzamuka nk'ibirutse, nkaba naterura umuntu nkakonyagura ku burenganzira n'uburezi bw'umwana wanjye Mutesi n'umukobwa wo mu mudugudu no mu murenge. Nzongera kubona ari umuhohote nagukanye. Vanga va.